Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje kandi amahoro y'Imana abane namwe. Nizere yuko mumeze neza aho muri hose. Uyu munsi tugiye kurebana umuntu witwa umwana w'Imana. Ese umwana w'Imana arangwa n'iki? Ese umwana w'Imana ninde? Muri ubu buzima iyo twinjiye mu by'umwuka habaho ibipande bibiri. Habaho uri ku gipande cy'Imana, habaho n'uri ku gipande cya Satani. Kubera yuko ngo ntawe ukeza abami babiri, kuko yakunda undi cyane cyangwa se akanga undi, mbese bigahita byisobanura. Rero hari uw'Imana cyangwa se hari uwa Satani. Ni iki se cyerekana ko umuntu ari umwana w'Imana? Ni iki cyerekana ko umuntu ari umwana wa Satani? Ijambo ry'Imana ribivuga neza. Hari abazi yuko iyo wagiye mu rusengero, wabatijwe mu mazi menshi, wagize gute, uri umwana w'Imana. Hari abazi yuko wavukiye kwa pasiteri, uzi kuririmba cyane, uzi gusenga cyane, cyangwa se uzi imihango yo mu idini rya papa wawe cyane, uri umwana w'Imana. Hari abazi yuko nzi kwitwararika rwose, ndibombarika, ngenda neza, mfite imico myiza, ndi umwana w'Imana. Ariko tugiye kureba, ese koko kuba umwana w'Imana ni umwe muri ibyo ngibyo twavuze? Reka rebe turebane twihuse, umwana w'Imana ni uwuhe, maze buri wese yumve uruhande arimo, hanyuma afata icyemezo. Yohana, igitabo cya Yohana wa mbere, igice ni icya 3, umurongo ni uwa 10. Haravuga ngo icyo nicyo kimenyekanisha abana b'Imana n'abana ba Satani: umuntu wese udakiranuka cyangwa udakunda mwene se si uw'Imana. Yesu nashimwe. Umuntu wese udakiranuka cyangwa se udakunda mwene se si uw'Imana. Bivuga ngo niba atari uw'Imana ni uwa Satani. Muri make ahangaha nta nubwo twakwirirwa tuvuga byinshi, wenda ahubwo reka twibaze ngo ese gukunda mwene so bisobanura iki? Muri iyo rukundo narwo hari abantu barufata uko biboneye, bakagira ngo hari kwerekana amarangamutima ku muntu niko gukunda, bakagira ngo hari kuvuga utugambo twiza tubwira umuntu nicyo cyerekana kumukunda, bakagira ngo hari kubuhorana n'umuntu umugendana nicyo kivuga kumukunda. Mu rwego rw'ijambo ry'Imana, ukunda umuntu ntago wamukorera ikibi. Ukunda mugenzi wawe ntago wakora ikimubabaza. Ukunda mugenzi wawe wamushakira ikimeze nk'uko nawe wakwishakira, wamwifuriza ibyo nawe wiyifuriza. Ntago niba wifuza gutera imbere wakwifuriza mugenzi wawe kudatera imbere. Niba wifuza kutababara cyangwa se kutababazwa, ntiwakwifuriza mugenzi wawe kubabazwa. Ntiwakunda mugenzi wawe ngo mwibe. Bivuga ngo umuntu wiba, uwo wibye ntuwumukunda, kubera ko umwambuye icyo yari afite cyari kumuteza imbere, wowe urikunze uragitwaye. Ntiwakunda mugenzi wawe ngo umusambanye. Niba uri umusore ukaba ugiye kwambika ubusa umukobwa ukamusambanya, uzi yuko utazanamurongora, uzi yuko nta rindi sezerano umuntu afitanye, ntabwo umukunda, uramubeshya. Kuko iyo hagize ikiba nyuma, muzi uko bijya bigenda. Hari ababatera amada akamwihakana, hari ababatera indwara bikarangiriraho, mbese ni byinshi. Ntiwakunda mugenzi wawe umusambanyiriza umugore, cyangwa se ntiwakunda mugenzi wawe ngo usambane n'umugabo we ku gitsina gore, kubera yuko byanze bikunze wa wundi bafitanye isezerano biramubabaza ndetse cyane, kubera yuko birasenya umuryango wabo, birasenya umubano bari bafitanye, birasenya icyizere bari bafitanye biturutse kuri wowe.
bivuga ngo rero ntabwo wabeshya ngo uramukunda umukoreye ibyo ngibyo. Ntabwo wakunda mugenzi wawe ngo umugambanire kubw'inyungu zawe runaka. Ntabwo wakunda mugenzi wawe ngo ubone yicwa n'inzara uceceke kandi ufite uburyo wamufasha, ufite ifunguro rya mu gitondo na nimugoroba, ufite iry'ejo n'iry'ejo bundi, ukareka wakicwa n'inzara. Ntabwo wakunda mugenzi wawe ufite imyenda yuzuye akabati ngo ubone yambaye ubusa, umureke, ko nta rukundo rwaba rurimo. Ntabwo wakunda mugenzi wawe ngo ugende umuvugavuga hirya hino, ngo ugende umuvuga, wicare mu gikundi kiri kumuvuga, ese abimenye ko nawe umuvuga yakwishima. Ntabwo wakunda mugenzi wawe ngo umuriganye, habe hari ikintu yari agiye kugeraho kubera inyungu runaka, kubera undi muntu mushaka kwinjizamo, wenda tuvuge ni mu kazi, umuriganye akazi kabona undi. Ntabwo wakunda mugenzi wawe ngo ube warinjiye mu gakiza, ube wamenye uburyohe bw'agakiza, ube waramenye inyungu zo kujya mu gakiza, ube wamenye ko muri aka gakiza uzaboneramo ubugingo buhoraho, ngo mugenzi wawe akomeze yiruvurugute mu byaha, umureke azarimbuke. Ese urukundo tuvuga niba ibi ngibi n'abuzuye mu nsengero, n'ababatijwe, n'abavuga ko twabyaha bwa kabiri, niba ibi ngibi harimo ibyo dukora, ubwo twita abana b'Imana? N'ibindi ntarondora ngo ndangize. Rero mwene data, isuzume niba uri umwe mu bakora ibi ngibi tuvuze haruguru, umenye ngo ntabwo uri umwana w'Imana, kandi utari umwana w'Imana ni uwa Satani. Kandi haracyariho amahirwe ku muntu urimo kwivuruguta mu byaha, ku muntu utazi umurongo arimo, yahindukira akagaruka agasaba Yesu imbabazi, akihana, agahindukira, akajya mu rugendo rugana mu bugingo buhoraho. Amahirwe aracyahari. Reka twisuzume, twe kubeshyanya muri iyi si ya none, twe kuba mu marangamutima gusa, twe kuba ngo mu bushyuhe bwo ngo ni ububyutse bw'idini ryuzuye abantu, kumva ngo ni ububyutse gusa. Ububyutse dushaka ni ugukizwa, tukamaramaza, tukanga icyaha n'igisa nacyo, hanyuma tukazavuga yuko turi abana b'Imana kuri wa munsi koko, tukerekanwa ko turi abana b'Imana. Data, ndagushimiye kubwira ijambo, ngushimiye ko uduhaye ijambo ryiza ritwereka umwana w'Imana uriwe. Ndakwinginze ngo umuntu wese wumvira ijambo umuhe guhinduka, abe koko umwana w'Imana nyakuri, agira indangagaciro z'umwana w'Imana. Kandi n'umuntu wese utararimenya, umuntu wese utaraba umwana w'Imana, umuntu wese utaranakizwa, ndakwinginze Mana kugira ngo aya mahirwe azamugereho, nawe akizwe, abe mu muryango w'abana b'Imana. Cyubahiro reka kibi cyawe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, nubigusabye, amen.